Singizo byiza bishobora guhimba inyandiko nziza nizarovuga neza ukorori ntirushingira wahugu narugaburirwa buri munsi Shalom, shalom. Abasuhuje mwese, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe, aho muherereye hose. Data shimwe cyane kuri uyu munsi aduhaye ngo tubere umunsi w'ibyishimo, umunsi w'umunezero, umunsi wo kungukiramo bikomeye cyane. Bigarukaho kenshi ko nta kintu twasimbuza ubutumwa bwiza. Ushobora kuba utarabusobanukirwa, ukumva wenda gihari, ndetse n'igihe wibaza wibwira ko ubutumwa bwiza ubwumva kubera kumva iryo jambo gusa ubutumwa bwiza, ugahita ufata umwanzuro ko wabyumvishije. Ariko nkubwije ukuri ko atari ko biri. Iteka ryose ni byiza kubanza kumva niba koko ubutumwa bwiza warabwumvishije. Mwibuke, ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana, niko tubwirwa, kandi bugira imbaraga yo gukiza abantu. Buriya rero igihamya cy'uko wavumbuye, wamenye, wasobanukiwe ubutumwa bwiza ni uburyo bwagukijije. Buriya butagukijije ntago intego y'ubutumwa bwiza iba yagezweho, ndetse no kubutaka ko ari bwiza mba numva ibyo bintu wabyita uburyarya, kubibeshyera, kubivuga kuko n'abandi bavuga cyangwa se byanditse gutya, ariko mu by'ukuri wari watahura uburyohe bwabwo biciye mu kuba bwagukijije. Yesu ubundi ubwiza bw'ubwo butumwa bwiza n'imbaraga zabwo nizihe mu gihe udashoboye gukiza umuntu icyo atashobora kwikiza? Buriyo hari ikintu gishobora kugukiza utashoboraga kwikiza, nta kuntu utagisingiza ngo utangazwe n'imbaraga n'icyo cyagukoreye. Ubutumwa bwiza rero ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Iryo jambo gukizwa rero ni ugukira. Gukira byo gukira, bya bindi urarwaye urakize, urarushye uraruhutse, wari urushye ukakuruhura, wari ufite imvune zo mutima zivuyemo, amarangamutima ziyavuye. Mbega gukira, uri kumva icyo kintu cyitwa gukira? Icyo cyitwa gukira rero nicyo cyuzuye mu mwuka, mu bugingo n'umubiri, nicyo cyitwa agakiza. Buri agakiza ntabwo gafata igice kimwe, agakiza gafata ubumuntu bw'umuntu wese. Ubumuntu bwose bugomba gukorwaho n'ako gakiza. Imana ishimwe cyane. Agakiza ntabwo ari mu gice kimwe, ni mu bice byose by'ubuzima bw'umuntu. Iryo jambo niryo ryitwaga agakiza, niryo risobanura agakiza. Amagambo ya Yesu yakoresheje abwira Abayahudi abasubiza muri Mariko igice cya kabiri, yaravuze ngo umurwaye abarwayi nibo bakeneye muganga. Kandi ni ibyo nyine yashaka gusobanura, we yashaka kwerekana uburyo abona abanyabyaha. Aho na nk'abarwayi bakeneye iki? Bakeneye muganga. Abandi siko babibona. So we yabonaga, yibonaga nk'umuganga, akabona abakoresha b'ikoro nk'abarwayi, kandi akaba atari kubabona kwa kundi uvuga turiya muntu ni umurwayi nta n'icyo ubikozeho. Nibura se wamutwaye kwa muganga wamwishyuriye cyane, kuvuga mu buryo bwo kumusebya no kumutuka no kumupfobya no kumujora, umutima mwiza urimo wavuganye iryo jambo ni uwuhe? Akenshi uzajya usanga si ibyo. Rero Yesu we yavugaga ngo Yesu yavugaga ko yaje gukiza Lewi,
umukoresha w'ikoro. So ari icyari kimuzanye ashaka gukora kuri rewe, kandi ko kurebe inkuru za Yesu zose zerekana abo yasuye umugore bavuga ko yari maraya yaramukishije byase byarangiye amukiza. Reba abo Yesu bose yakijije nago bari beza. Icyo yatwerekaga ni iki? Yesu ni umuganga, we aza gukiza. Nabwo umuganga afite umwanya wo kwirirwa avuga turi ya dore indwara ye. No, muganga nyina kiza indwara, agerageza kuvura indwara. Yesu we nanubwo agerageza kuzivura, warazikiza azikuraho. Niba akuraho ibyaha by'abari mu isi, nkanzwe indwara z'abari mu isi. So byose arabikora. So agaki ubutumwa bwiza nibyo. Ubutumwa bwiza ntabwo ari rocket science, ntabwo ari science igoranye. Siyanse ni ibintu byumvikana, ni n'agakiza nyine, ntagakiza nta butumwa bwiza. Ahari ubutumwa bwiza agakiza. Niba kandi buri kuvugwa ukabutara experiment agakiza, ubwo bivuze ngo ukeneye kubwumva, ntabwo urabuhishurirwa. Ukeneye guhishurirwa ikiri kujya mbere hano. Imana ishimwe rero, Imana ishimwe, ndagusengeye ngo ube mu bantu bakira, ube mu bantu bahishuriwe basobanukiwe iby'agakiza. Imana ishimwe cyane. Mu gitabo cy'Abaroma ni igice cya 8, hari umurongo ukurikira ko tukwiye kuba umurongo dukwiye kuba twigana, umurongo wa 8. Igice cya 8, umurongo wa 8 hagira hati, ni umurongo muto mugufi ariko uremereye, uvuga ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora gukora iki? Kunezeza Imana. Buriya hari ibintu bitangaje. Hari igihe abantu bavuga ibintu byo kunezeza Imana, iyo wumvise nk'iri jambo kunezeza Imana, utekereza ko Imana ibabaye itegereje umunezero wayo muri wowe. Kunezeza Imana, kunezeza ijuru, kunezeza. Buriya hari n'igihe abantu batekereza ko baremewe kunezeza Imana, ariko muri bo bakumva kuko kunezeza Imana bivuze ko ari ugufata Imana ibabaye ukayiha ku byishimo. Nicyo babatekereza. Ubwo muri make ni wowe soko y'ibyishimo by'Imana. Mu yandi magambo, ni wowe ivomamo ibyishimo byayo, kuko byo iyo ntabyigira. Urumva uburyo abantu babitekereza babifata. Ni ikibazo gikomeye. So muri make ni nawe soko y'Imana. Rero ubwo ubuhindutse soko y'Imana, ni wowe. Ni nk'uko ubushaka kuvuga ngo ni wowe uha ubugingo Imana. Imana ikura ubugingo muri wowe, ibukura muri wowe, ni wowe soko yayo. Mu gihe ijambo data bisobanura isoko, Imana ubu niyo soko yacu. Ariko twebwe ubyumve ko uburyo twabifashe ni biri terrible, biteye ikibazo gikomeye. Ariko ntacyo biba bidutwa, nyine tuba twumva twashize rwose tunezeze Imana. Fata umwanya wongere ubitekerezeho. Uri gushaka kuvuga ko ari we soko y'umunezero w'Imana? Donc umunezero wayishingiye kuri wowe, ari wowe n'Imana. Ninduhundu umunezero, nindunezezo. Rumva ibi bintu by'imvugo za kidini. Buriya hari igihe abantu bakoresha imvugo zikagenga uko batekereza, cyangwa uko batekereza bikagenga uko bavuga. Abantu bakibera muri icyo kigare kuko bari benshi babyemera, babivuga, bakumva nibyo. Kumva warapfuye, uragerageza rwose, bibi bikagutanga imbere, ntabwo utagize ngo unezeze Imana. Wowe wigeze ufata umwanya ngo ubitekereze, wibaze ubundi Imana ubu mu by'ukuri idafite ibyishimo muri yo, ubu we wayiha ibyishimo kweri bikayi ikaba satisfikanyorwa? We washobora guhaza ibyifuzo by'Imana ra? Buriya rero abantu ibintu barabicuritse. Ibyo nibyo twita Imana abantu bihangiye, ibimasa bihangiye. Uzi Abisirayeli biremera cya kimasa bakakikubita imbere. Buri Imana abantu benshi bazi niyo byihangiye mu bitekerezo byayo, nayo bikubita imbere.
hari imyumvire myinshi dufite ku Mana itariyo. Mwese soko iyo isoko ninde, ni wowe cyangwa ni Imana? Ubwo kandi kuvuga mu busabane bwawe ni Imana. The joy of the Lord is our strength. Kwishimana uwiteka mu Kinyarwanda ni kuvuga ngo kwishimana uwiteka nizo mbaraga zacu. Ubundi hari hakwiye kuvuga ngo ibyishimo by'Imana by'Uwiteka nizo mbaraga zacu. Urukundo ruvahe, isoko y'urukundo ninde? Original ubusanzwe inkomoko y'urukundo ni Imana cyane wowe. Inkomoko y'ubuzima se y'ibyaremwe byose ni wowe wabiremye cyane, Imana yabiremye. Ese wowe ni Imana ninde waremye? You see, ni igitangaza kuba ushobora kuvuga uti byose nibyumvikana ku Imana ariyo yaturemye, ku Imana ariyo yosoko yibi, none iyo bije kubyishimo uhindutse uti soko. Uhindutse uti soko kandi ibindi wemezaga ko ibiri kuva ku Mana. You see, ni kimwe no kuvuga ngo dukunde Imana, no gukunda Imana bisa nkaho nintayikunda cyangwa niba nashoboye kuyikunda, doni Imana iraza gusigara yumva idafite urukundo, yabuze urukundo zirashaka ko nyikunda. Si ibyo, ni ikibazo gikomeye ko ari uko tubyumva ibyo bitwereka Imana twiyangiye mu ntekerezo zacu. Abantu benshi ntibabikunda kubyumva ibi, bakunda kumva ubashyigikiye cyangwa bakunda idini cyane, ibintu bidasobanutse ariko bakumva nge ndumva biryoshye gutya rwose ndi kugerageza kunezeza Imana. Nkubwije ukuri ko ibyo urimo n'inzu urimo siyo. Hagarara wongere ubitekerezeho. Byaba ari imwe mu mpamvu vunika. Uzi imvune wikoreye mu mutima aho kugira ngo Imana ikuruhure, aho kugira ngo Kristo akuhindukire ikiruhuko, akaba yaraguhindukiye umutwaro. Nese imitwaro twikoreye ugira ngo ivaye, ni mu bitekerezo bitari byo twibeshyaho ku Mana, twibwira ko Imana ari byidusaba cyangwa ari kimezi cyangwa ari kwiri kandi atari kiri. Mvuge iki? Imana utayumva muri kamere yayo, uyibeshyaho mu mikorere yayo. Urugero, iyo utumva Imana ko ari urukundo, urugero muri kamere yayo, uzibwira ko ari inyuma y'ibibi bibaho ku isi bijya imbere, nako tukunda kwibeshyera. Mu gihe Yakobo yatwandikira aravuga ibyo mwe kuzabyibeshyaho, nta Imana yohesha ikibi, ntabwo Imana ari isoko y'ikibi. Ibyo bintu mubikura ahandi mwe kuyishyiraho icyasha no kuyegekaho ibintu itatangije. Yesi, nyamara niyo makosa dukora umunsi ku wundi. Uyu mwanditsi aratubwiye ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Nari mpereye aho, abari mu butware bwa kamere ni gute batanezeza Imana? Kuko nk'uko navuze, ntushobora gutekereza ko abantu ari yo soko y'umunezero w'Imana. Abantu ni umunezero w'Imana bitari uko ikura umunezero wayo muri bo, ahubwo nuko ibareba iranezerwa kubera iki? Ariyo yabaremye. Rikumva icyo kintu? Ni uko waba wabyaye umwana wawe ukanezezwa nuko ari iki? Ko ari umwana wawe. Ariko ku bantu ni abantu nyine hari limit, hari aho bigarukira. Kubera ko abo bantu bo nanone biragenda bigahinduka, bigasa nkaho ba bantu yabashyizeho umutima ku buryo nibo bamugaburira isoko y'ibyishimo bye. Baramutse bakoze ikintu runaka ahita yumva baba yarapfuye ameze nabi. Kubera iki? Kuko nibo yashyizeho ibyiringiro bye, ngo nibo bari mu mbere isoko wenda y'ubufasha. Reba, iyo umuntu atadufashije uko twashaka kadufasha, turabarakarira, tukumva turababaye. Iyo abantu twabiringiragamo, twari twabashyizemo ibyiringiro byacu, bakaduhemukira, reba uburyo dukomereka. Urikumva icyo kintu? None Imana yavuze ngo have umuntu wiringira umwana w'umuntu, utekereza ko Imana ariyo yiringira abantu? Niba ubwayo ivuga mwe kwiringira abantu, ko bizajya mukorwa n'isoni? Neza, si ibyanditswe byigaruka bitubwira ngo ugushikamijeho umutima uzamurinda abamahoro maze? Ni inshuro zingahe Imana itubwiye kuyiringira? Nese ubwo yabiduhamagarira kuyiringira, yarangiza katubwira ngo twiringire abantu? Kandi kwereka intege nke z'abantu, ahubwo ishaka ko tumenya ubudasa n'ubuhangange bwayo, n'uko ari dependable, ariyo kwiringirwa. Bakundwa, nidukanguke. Abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana.
ntabwo bivuze yuko Imana ikora umunezero wayo mu bantu. Ahubwo ni gute batanezeza Imana? Ni gute batanezeza Imana? Icyo nicyo tuzareba. Shalom, shalom. Dushobora gukwirakwiza ubutumwa bwiza tubishatse kandi mu gihe gito bugakwirakwira ahantu hose. Burya nubwo benshi bibwira yuko hari abo byagenewe, icyo tutamenye ni uko byashyizwe mu biganza byacu nk'umubiri wa Kristo. Ntacyo ukuguru kwakora konyine kugira ngo umubiri ushobore kwishima, ntacyo ukuboko kwakora konyine kugira ngo umubiri ubone kwishima, keretse umubiri wose ukoreye hamwe. Gira uruhare mu gukwirakwiza ubutumwa bwiza. Shalom, shalom. Mori chiru mocho arco.